Imana iravugana nanjye. Mukama ayogera nange. Iravugana nanjye ngo iyo ndwara yawe si yo kwa muganga. Agambye endwadde eyo si yakutwala mu basawo. Imana irambwira ngo ni ibitero byakujeho. Mukama agambye waliwo ebyakulumba. Nagendaga hano inyuma, numvaga ari network y'umuntu ngiye guhanurira Ate mugeze entambula ubuhanga. Emabega nga waliwo gwongenda okulagula. Numva Imana irambwira ngo mvugane nawe. Mukama n'angamba njogere naawe. Icyari uruhande rwawe rwababaraga. Ekibadde ku side yo ng'owulira. Ububabare bwawe. Obulumi bubadde oyina. Igitero cyari cyarakujeho. Esaadde ekikulumbye. Kubera ko Imana iranyereka kikumaze. Ndaga kimazeeko ekiseera kinene. Umaze igihe kinini ubabara. Omaze ebbanga ddene ng'owulira. Ukabigenda n'ubabara. N'otambula nabyo nga bikuluma. Ukabiryama n'ubabara. Weebaka n'olya nga bikuluma. Siko biteye? Si bwe kiri? Eh? Imana iravugana nanjye. Mukama ayogera nange. Irambwira ngo urwo ruhande rwawe. Gambye eyo side yo. Ngiye kureba ndeba. Ngenze kulaba Ngiye nendaba. kureba ndeba, hari umuntu ufite urushinge. Ndabe nga waliwo omuntu alina ebiso. Ngiye kureba ndeba agutema agashinge. Ndabe nga akubye ebiso. Numva Imana irambwira ngo Mukama icyari n'agamba, ububabare bwawe, obadde obulumi ku Imana mutwe. irabukijije mu Mukama izina rya Yesu. akuwonyezza mu linnya lya Yesu. Imana irabukijije. Mukama akuwonyezza. Imana irabukijije. Mukama akuwonyezza. Icya kabiri. Ekyokubiri. Icya kabiri. Ekyokubiri. Imana iravugana nanjye. Mukama ayogera nange. Irambwira ngo umuntu wasabiraga Agambye omuntu gwadde osabira. cyangwa se wasengeraga, Gwadde osabira. usabira Imana ngo imurokore. Osaba nti Mukama amulokole. Imana irambwira ngo iramurokoye. Mukama agambye nti Imana amulokodde. irambwira ngo iramurokoye. Mukama agambye nti amulokodde. Kubera iki? Ndareba urisa amarira menshi. Ndabye okaabye amaziga mangi. Umuririye amarira menshi. Okaabye amaziga mangi. Umuririye amarira menshi. Okaabye amaziga Ubwira mangi. Imana ngo Mana murokore. Ogamba Mukama nti Ubwira mulokole. Imana ngo Mana murokore. Ogamba Mukama nti Imana mulokole. irambwira ngo amarira yawe Imana irayahanaguye. Mukama asangudde. Wantereye haleluya. Haleluya ey'amaanyi. Bankomerera Imana amashyi. Kubira Katonda engalo. Imana iravugana nanjye. Mukama ayogera nange. Irambwira ngo nkubwire ngo iramurokoye. Agambye ngambye nti amulokodde. Iramurokoye. Era amulokodde. Wajya urira ukabwira Imana, Imana Wadde okaaba n'ogamba Mukama ye. umbabarira ukamurokora. Tonkwatwa ekisa n'omulokola. Umbabarira ukamurokora. Kwatwa ekisa omulokole. Umbabarira ukamurokora. Kwatirwa ekisa era omulokole. Imana iragutabaye. Mukama era akuyambye. Twongere twivugire ngo amen. Amamiina. Wayimpereye icyubahiro niba nta kintu gutwaye. Muwe ekitiibwa obanga tewali buzibu bwonna. Niba nta kintu bigutwaye, wayimpereye icyubahiro. Obanga temuliimu buzibu bwonna, muwe ekitiibwa Mukama. Iragutabaye sha. Akuyambe bambi. Imana yanjye iguhaye amahoro sha. Katonda wange akuwadde emirembe. Haguruka. Yimirira. Imana iranyereka. Mukama ndaga. Imana iranyereka. Mukama ndaga. Nk'igihugu cya Uganda iki turimo. Mu ggwanga lya Uganda lino lye tulimu. Ariko nkareba urarandinga cyangwa se nko kureba ukizamo, ariko wagira ngo ufite nk'ahantu uvuye. Nendaba ng'ojja mu ggwanga lya Uganda ate nefaanaganya ng'awo wavudde mu ggwanga eddala. Eh? Ndakwa wigenda. Ngenda genda. kujjako microphone. Naguhe microphone ngo uvuge numve kugira ngo nihutishe. Giseko mu mweyogere eddoboozi liveeyo. Nibyo, naje kuwa kabiri. Waje kuwa kabiri. Najja ku lwokubiri. Uvuye hanze. Ng'avudde ebweru. Yes, wankomereye Imana amashyi. Kubira Mwakagara. Katonda engalo ez'amaanyi. Waje ibiri. Wajja lwakubiri. Uvuye hanze. Ng'ovudde ebweru. Hanyuma Imana iranyereka. Mukama ndaga. Imana iranyereka urandinga. Mukama ndaga ng'otuuka ku kibuga. Ariko najya kureba nkareba. Ngenze kulaba n'endaba. Mu mutwe wawe. Era mu mutwe gwo. Mu mutwe wawe. Mu mutwe gwo. Ntarebamo kuvuga ngo reka njye gusenga. Endaba ng'ogambye nti kangenze So ari kusaba. nta handi hantu handi Nga unyuze. tewali walala w'oyise. Ugahita uvuga ngo reka njye gusenga. N'ogamba reka ngende kusaba. Kubera ko ndiyo ndareba. Nga ndaba. Hari n'abandi bantu bandi bategereje kukuramutsa. Eriyo n'abantu Ariko abewa balindidde batarakuramutsa, okubuuza. Naye barakubuze. tebanakubuuza, naye Ndakureba mu nzu y'Imana hano. Oli mu nyumba ya Mukama. Ariko ari nta bandi waramukije. Naye abeewamwe tonakubabuuza. Eh? Nibyo. Niko bimeze. Kubira Yesu engalo. Wavugiye ngo amen. Ddamu amiina. Icya kabiri. Ekyokubiri. Imana iranyereka. Mukama era ndaga. Imana iranyereka ibintu bibiri. Mukama ndaga ebintu bibiri. Ndareba muri wowe. Ndaba mu ggwe. Ufite gahunda yo gucuruza amafaranga. Olina enteekateeka obanga osuubula ssente. Eh? Nibyo. Nibyo. Bwe kiri. Ufite gahunda yo gucuruza Olina amafaranga. puroguramu y'okusuubula ssente. Imana irambwira ngo nkubwire ngo Mukama angambe eggambe. urugendo rwawe rwo kuzasubira hanze. Olugendo lw'okugenda ebweru. Nta rugendo rundi rugihari. Tewali lugendo oluliwo. Imana irambwira ngo igiye kuguhera umugisha muri iki gihugu. Omukisa mu ggwanga lino. Anda tobiste bone tando me. Ariko wayinkomereye amashyi bakabyara Ye, abahungu lwaki n'abakobwa. tukubira mu ngalo? Imana irambwira, wari mubwira Imana ngo: "Ariko Mana, pasiteri koko ntago amvugaho." Agamba musumba, ye Mukama, musumba lwaki tanjogerako? Nakubonye kuri TikTok. Wambonye kuri TikTok. Nakulaba ku TikTok. Nguma nkufollowinga. Nebeesamu nga goberera. Nza kubona inamba. Nendaba enamba. Kuvugana na Gisubizo. Nenjogera n'egisubizo. Ndi hanze. Nga ndi bweru. Ndamubwira nta kuntu umuntu yavugana na pasiteri ari hanze. Eri omuntu basobola okwogera musumba nga ali bweru. Kulandinga baza direct hano. Aravuga ati: "Oya, ntago bishoboka." Ndavuga: "Okay, ubwo bitagishobotse ndagerageza, sindi bugere mu rugo, ndarara kwa mukuru wanjye Kampala, nze direct hano." Wow. Wankomereye Imana. Kubira Katonda engalo. Imana irambwira ngo nkubwire. Mukama ngambye nkugambe. 2024. 2024. Imana iguhaye ibitwenge bitazahagarikwa Mukama n'abana akuwadde b'abantu. essanyu eritajja kuyimirizibwa abaana b'abantu. Ndakagarukamo inshuro ya kabiri. Siryamu omunundo ogwokubiri. Imana irambwira ngo 2024. Mukama ngambye 2024. Imana ikuremeye ibitwenge. Mukama akuwadde essanyu. Bakaturebe ntago bashobora kubihagarika. Bakaturebe tebasobola kuyimiriza Bamarigarita essanyu. ntibabihagarika. Bamarigarita tebasobola Satani ntabwo kuyimiriza. azabishobora kubihagarika. Tebasobola kuyimiriza. Nta murozi uzashobora kubihagarika. Teri mugendo Nta mupfumu uzabihagarika. Teri musamizi agenda Imana itanze umugisha ku buzima bwawe, Imana iguhaye ibitwenge. Mukama akuwadde essanyu. Akira umugisha, nshuti yanjye. Yanisa Akira omukisa. umugisha w'iseni. Tola omukisa gwa sente. Akira umugisha w'iseni. Kwata omukisa gwa Akira sente. umugisha w'iseni. Tola omukisa gwa Akira sente. umugisha w'agati. Tola omukisa. Lebone tayini shitoya. Wagabone. Lebone starimo. Wow. Ongera uyimpe. Imana irambwiye ngo intabari. Imana iragutabaye, umwana. Mukama era akuviiriddeyo, mwana. Iwanyu Ewammwe hari i Nazareti, nta cyiza cyaturukagayo. Tewali ekirungi ekiwadde nga kirabikayo. Niko ayayayaya, niko. Eh? Niko babwiye Filipo. Bwe batyo bagamba Firipo. Filipo abwira Natanayeli ati: "Mbese Filipo Nazareti hari n'agamba icyiza cyahaturuka?" Ye Nazaresi Hari wasobola icyiza okubayo? cyahaturuka? Wali akalungi akasobola Umva okubayo? nkubwire. Wulira kino. Imana iguhaye itara. Kama akuwadde ettaala. Imana iguhaye itara. Kama akuwadde I ettaala. Nazareti. E Nazareti. I Nazareti. E Nazareti. Imana ihasutse umugisha. Mukama ataddeyo I omukisa. Nazareti. E Nazareti. Imana ihasutse umugisha. Mukama ayiyeeyo omukisa. Yenzamurira icyubahiro. Muddiza ekitiibwa. Uye gusa Ng'azannya. nk'uwikinira gusa. Ofaanagane ng'azannya. Mana yanjye we! Tonda bange. Eh? Dukomezemo. Mmeerezeemu. Yego. Ewaawo. Haguruka. Yimirira. Haguruka. Yimirira. One. Esooka. Imana irambwira. Mukama ngamba. Icya mbere, Esooka. nagiye kureba, ndeba. Ngenze kulaba. Imana Nendaba. iranyereka ibintu bitatu. Mukama ndaga ebintu bisatu. Ariko bibiri bifataniye mu kintu kimwe. Nga biri mu kintu kimu. Icya mbere, Esooka. Imana iranyereka Mukama erandaga ibi biganza byawe engalo zo haguyemo miliyoni and miliyoni. Mufiiriddemu miliyoni ne miliyoni z'essente. Dore ziguye mu biganza byawe. Zifiiridde mu ngalo zo, ebyo kyekyo. Muri ibiganza byawe Engalo zo zino haguyemo amafaranga menshi. Mufiiriddemu ssente nyingi nnyo. Menshi, menshi, menshi. Nyingi, Apfa, apfa, nyingi nga apfa, zifa. apfa. Zifa. Icya kabiri, Ekyokubiri, muri uko gupfa kw'amafaranga, essente ez'okufa, ndareba amabanja imbere yawe. Ndaba amabanja mu maaso go. Ndareba amabanja imbere yawe. Ndaba amabanja mu maaso go. Ndahiye Imana yanjye yampamagaye. Ndayira Katonda eyampita. Imana irambwira ngo amabanja Imana irayishyuye. Mukama ngambye amabanja Mukama agasasudde. Imana irayishyuye. Amabanja Mukama agasasudde. Icya kabiri, Ekyokubiri, nagiye kureba, ndeba. Ngenze kulaba, Hari nendaba. abantu bari inyuma yawe Waliwo abantu abadde mabega, bashakaga kugufata, abadde baagala kukwata, bakagutwara mu gihome. Bakutwala mu kkomera. Kandi nawe ubwawe urabizi. Ate naawe okimanyi. Eh? Urabizi nawe. Naawe okimanyi. Ndari abantu bashakaga ku Ndaba abantu bali bagushakishaga, bashaka gushyira mu gihome. baagala kusiba. Imana irambwira ngo irabakwimye. Imana irambwira ngo irabakwimye. Abakumye. Imana irambwira ngo irabakwimye. Amagambye era Imana irambwira ngo irabakwimye. Mukama era abakumye abantu. Icya nyuma, Esembayo. Imana irambwira ngo iwanyu, Kama ngambye ewammwe. Iwanyu. Ewammwe. Iwanyu, Ewammwe. iwanyu ndiyo ndahareba ikidara. Ewammwe ndabayo ekidaala. Iwanyu ndiyo ndahareba ikidara cy'ubukwe. Ndabayo ekidaala ky'embaga. Ndiyo ndahareba ikidara cy'ubukwe. Ndabayo ekidaala nga ky'embaga. Ndahareba ikidara cy'ubukwe. Ndabayo ekidaala nga ky'embaga. Ikidara cy'ubukwe. Ekidaala Imana eky'embaga. irakiremye. Mukama era akitonzeewo. Hari ibyo wari uzi? Waliwo byobadde omanyi? Eh? Ni ubwa mukuru wanjye. Ni ubwa mukuru wawe, yes. Eza ekitiibwa. Umva nkubwire. Wulira kino. Doroteya. Dorotiya. Doroteya wari uri iwanyu. Dorotiya abadde ewammwe. Wari warahambiriye iwanyu. Eyasiba ewammwe. Wahambiriye urugo rwa so. Eyasiba famire ya taata. Wahambiriye urugo rwa so. Eyasiba famire ya Uyu munsi taata. wa none aratsinzwe. Olwaleero awanguddwa. Uyu munsi wa none aratsinzwe. Olwaleero awanguddwa. Marigarita aratsinzwe. Marigarita awanguddwa. My goodness. Tonda wange. Akozwe n'isoni. Aswaziddwa. Akozwe n'isoni. Aswaziddwa. Buri kintu cyose Buli kintu kyonna cyapfapfanaga iwanyu. Kyadde nga kifaafagana ewammwe. Cyapfapfanaga iwanyu. Ekyadde nga Ibyo byose kifa. Imana ibikuyeho. Ebyo byonna Akira Mukama umugisha w'Imana. abikyewo. Toola omukisa gwa Mukama. Imana ikoze ibintu bibiri. Mukama akoze ebintu biri. Imana ikoze ibintu bibiri. Mukama akoze ebintu biri. Icya mbere, Esooka, urahiye Umwami w'abantu. Ndayira gato kabaka wa Amarira yari ari mu rugo iwanyu, amaziga agabadde ewaka ewammwe, Imana irayahanaguye. Mukama agasangudde. Amarira yari ari mu rugo rwawe, Amaziga agabadde mu Imana famire yo, irayahanaguye. Mukama agasangudde. Imana irambwira ngo Mukama nkubwire. agambye egambe. Imana ikoze ibintu bibiri. Mukama akoze ebintu Icya mbere, bibiri. Esooka, Imana ibahaye abana. Abawadde abaana. Ndahanuye kandi. Ate ndagudde. Ndahanuye. Era ndagudde. Imana irambwiye ngo Katonda agambye. nkubwire ngo Gambe nti imigozi yose, emiguwa yonna, imbaraga zayo yari ifite, amaanyi ga Imana irayiciye. Akutudde emiguwa eyo yonna. Matopile tandostime. Imana irambwira ngo imigozi yari iri mu rugo rwawe, gibadde mu famire yo, yarabuzaga kubyara, ebuza okuzaala, yari yarahambiriye abana banyu yasiba abaana bammwe kugira ngo batavuka, Imana irayiciye. Mukama agikutudde. Imana irambwira Mukama agambye ngo ibabanjirije umwana w'umuhungu. Abawadde omwana w'obulenzi. Ibahaye umwana w'umuhungu. Abawadde omwana Ibahaye w'obulenzi. umwana w'umuhungu. Abawadde omwana w'obulenzi. Icya kabiri, Ekyokubiri, icya kabiri, ekyokubiri, ibahaye umwana umwe akavuka, abawadde omwana akagaruka mu ndi, akagaruka mu ndi, omulala neyongera, akagaruka mu ndi. omulala n'amuddamu. Imana irambwiye ngo itanze abana mu nda yayo. Abawadde abaana mu lubuto Ntabwo lwammwe. itanze umwana, Abawadde mwana. ahubwo Imana itanze Okujjako abana. abawadde abaana. Icya kabiri, Ekyokubiri, Imana iravugana nanjye. Tonayogera nange. Irambwira ngo nkubwire ngo Agambye nti ngambe. Satani yariye umugisha wawe. Sitaani yali omukisa gwo. Satani yariye umugisha Sitaani wawe. yali omukisa gwo. Imana irambwira, Kama ngamba, niba hari umugabo obanga wali wari omusajja ufite igikundiro mu nga bantu, alina okuganja mu bantu, akagira igikundiro mu bantu, ng'ayagalibwa mu bantu, ni wowe. Yeggwe. Niba hari umuntu utaragiraga ikibazo mu bantu, Omuntu atalina ni buzibu, wowe. yeggwe. Niba hari umuntu wahanye n'abagabo kandi ari umwana muto, ni wowe. Ariko Satani naye nga Setaani yariye itara ryawe. Yali ettaala lyo. Yariye itara ryawe. Yali ettaala yo. Atwara umugisha wawe. N'atwala omukisa Imana gwo. yambwiye ngo nkubwire ibintu bibiri. Gambe ebintu Yambwiye ngo iguhaye abana, Sooka akwadde kandi abaana. itara ryawe Era ettaala Imana lyo. irarigaruye. Mukama alikomezaawo. Ni hahandi Webale. nutayakoma, Imana yanjye yo Obanga yakoze. tokubye mu ngalo, era Katonda wange asigala. Niba hari abantu Imana itabaye, Obanga waliwo abantu Mukama baviiriddeyo, itabaye uru rugo. Ayambye famire eno. Niba hari abantu Imana itabaye, Obanga waliwo abantu Mukama bayambye, itabaye uru rugo. Ayambye famire eno. Umva nkubwire. Wulira kino. Mpagaze ku maguru yanjye abiri. Nyimidde ku magulu gange gombi. Hari umugore baherutse kunzanira iwanjye. Waliwo omukyala gwe basimbye okundeetera Yari ewange. yaturutse Cyori. Yali ng'aviidde Ekyoli. Baramunzanira. Era ne bamuleeta. Yari amaze imyaka, ngira ngo niba ari 8 atabyara. Yali amaze emyaka 8 nga tazaalaga. Baramunzanira. Era ne bamuleeta. Ndamureba. Nemulaba. Ndamubwira ngo indwara yawe ndayisuzuguye. Nemugamba endwadde nginyoomye. Ndamubwira ngo indwara yawe ndayisuzuguye. Endwadde nginyoomye. Mfata ku nda ye. Nenkwata ku lubuto lwe. Ndamubwira nti genda ujye kubyara, niko Imana yanjye Genda imbwiye. osaale, Mukama bwetobanga. Bareba, bampamagaye nimugoroba. Aliwo abantu bakudde. Barambwira ngo yabyaye. Ne bagamba yazadde. Amen. Amiina. Nafashe ku nda ye. Nakwata ku lubuto lwe. Arambwira ati ariko pasiteri. N'agamba musumba. Arambwira ati ko no gusengera utansengeye koko. Nga tonsabidde. Ndamubwira nti niba utegereje ibindi Oba ntabihari. olindiridde birala. Ndamubwira nti Imana yanjye iguhaye abana. Katonda wange akuwadde Imana abaana. yanjye iguhaye abana. Katonda wange akuwadde abaana. None bambwiye ngo yabyaye umwana Era w'umuhungu. bangambye azaaye. Umva nkubwire, brother wanjye. Kino brother wange. Mpagaze ku maguru yanjye Ngende abiri ku magulu gange. nk'umuhanuzi w'Imana. Nabbi wa Mukama. Ugiye kubyara abahungu. Ogenze kuzaala abalenzi. Ugiye kubyara abakobwa. Ogenze kuzaala abawala. Ugiye kubyara. Ogenze kuzaala. Ugiye kubyara. Ogenze kuzaala. Imana ibahaye abana. Katonda My awadde goodness. abaana. Haguruka regera hariya. Sembera wali. Yo, mbega abahungu n'abakobwa! Abalenzi n'abawala. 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 Icyari cyarahambiriye, Icyari cyasa. icyari cyaraboshye, Icyari cyasa. nonaha, Kaakano. nonaha, Kaakano. nonaha, Kaakano. nonaha. Kaakano. Lazobestein, uratsinzwe, Satani. Owanguddwa, Sataani. Uratsinzwe, Satani. Owanguddwa. Utsinzwe, Satani. Setaani owanguddwa. Uratsinzwe, Satani. Owanguddwa, Setaani. Rimwe, 1. 2. 2. Urakoze kutanza abantu. Webale kubanga obawadde Urakoze abaana. kutanza umugisha. Webale kubanga obawadde Izina abaana. rya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Wamvugire ngo amen. Ddamu amiina. Imana ibahaye kubyara. Mutuule, Mukama abawadde okuzaala. Uyizamure Obanga icyubahiro. tolikwatibwa bujja, Mukama muddiza ekitiibwa. Niba nta shyari ufite, uyizamure Obanga icyubahiro. tolina bujja bonna, Mukama muwe ekitiibwa. Amina. Tuddemu amiina. David, haguruka. David, yimirira. Haguruka nkubwire amagambo Imana yambwiye. Wulira Mukama byaŋŋamba. Imana yambwiye amagambo abiri. Mukama angambye ebigambo bibiri. Imana yambwiye ngo ugaruke mu mbabazi. Mukama angambye okome mu kisa kye. Uyu munsi ugaruke mu mbabazi. Olwaleero okome mu kisa kye. Irashaka kugukorera ibintu ibi. Ayagala kukolera ebintu Bibiri. bibiri. Imana Kama- irambwiye ngo nkubwire ngo igiye kuguha capital. Angambye agenze kuwa capital. Umva nkubwire. Wulira kino. Nucuruza ugahomba, Onaasubula era n'ofuna loss. nucuruza ugahomba, Onaasubula n'ofuna okufiirwa. ntabwo nzongera guhanura kuko nzambaye Sigenda umuhanuzi kuddamu w'ibinyoma. kulagula kubanga mba mbadde nabbi wa bulimba. Sinzongera guhanura Sigenda kuddamu kulagula kuko nzaba mbaye uw'ibinyoma. mba nfuuse nabbi wa bulimba. Imana irambwiye ngo Mukama aŋŋambye iguhaye capital. Akuwadde capital. Iguhaye gucuruza Akuwadde okusuubula kandi ukunguka. ate n'osobola Imana okufuna irambwiye amagoba. ngo ibyawe Mukama agambye byapfuye, ebibi ebyafa, ibikubye kabiri bigaruraho. Mukama addizaawo emirundi ebiri ng'abikomyawo. Imana irambwiye ngo ibyawe Tonda agambye byapfuye, ebibi ebyafa, ibikubye kabiri akubisizaamu emirundi ebiri ng'abikomyawo. Icya kabiri, Ekyokubiri, Imana irambwira ngo iragukunda. Mukama yangambye akwagala nnyo. Nubwo ijya igushakisha ikakubura, Newankubadde akunoonyeza ariko Imana nga takula, iragukunda. naye Mukama akwagala. Imana iravugana nanjye. Mukama ayogera nange. Irambwira ngo nkubwire ngo ibiganza byawe Mukama engambye ebibatu byo ibigaruyemo umugisha. Akomezaawo omukisa. Ibiganza byawe Ayongeddemu omukisa. ibigaruyemo isente. Mukama ataddemu Ibiganza ssente. byawe Engalo zo ibigaruyemo amatungo. Ataddemu ente. Ibigaruyemo amatungo. Engalo zo zisubire. Inshuro ya gatatu, Engalo zo ibigaruyemo amatungo. Engalo zo Imana zisubire. irambwira ngo ibyawe Mukama angambye byapfuye, ebibi ebyafa, ibikubye inshuro abidde akuddizaawo ebyiri bigaruraho. ng'akubisaamu emirundi ebiri ng'abikuddizaawo. Wankwe. Azze eri gy'oli. Imana irambwira ngo amarira yawe Imana irayahanaguye. Zigagu Mukama agasangula. Ayitahanaguye n'abantu, Imana irayahanaguye. Ng'abalala tebagasangula. Imana irambwiye ngo igaruye umugisha wawe. Mukama agambye akomeza omukisa gwo. Subirana gutunga mu izina rya Yesu. Twongere tuvuge ngo amen. Tuddemu amiina. Twongere tuvuge ngo amen. Tuddemu amiina. Umva nkubwire. Kino. Dore igitangaza Imana igiye kuzana cye. Laba kyamagero Mukama kyagenze okukola. Mbivugiye aha. Myogeredde wano. Aha nk'uko nahoze mbivuga. Nga bwe mbadde Mbivugiye aha. mbyogedde wano. Imana irambwira ngo Kama mu rugo rwawe, mu maka we go, n'umugore wawe, we n'omukyala we. Mbivugiye aha Myogeredde wano. ngo Imana ibahaye umwana w'umuhungu. Mukama abawadde omwana w'obulenzi. Amina. David, ndabihanuye nzamuye akaboko kaburi. Mbiragudde ng'anyimusa omukono Imana gwa ddyo. irambwira ngo we n'umugore Mukama wawe, agambye gwe n'omukyala wo, Imana ibahaye umwana w'umuhungu. Mukama abawadde omwana w'obulenzi. Imana irambwira ngo uyu mwana Mukama agambye omwana ono azavukana umugisha utandukanye ajja n'uw'abandi. kuzaalibwa ng'alina omukisa Icya kabiri, gw'abalala. azagira ubwenge mu ishuri Ajja budasanzwe. kubeera n'abagezi mu ssomero. Mubukwateko. Ekitiibwa kya Mukama. Wow. Imana iravugana nanjye. Mukama ayogedde nange. Irambwira ngo uyu mwana Angambye omwana ono azagira ubwenge mu ishuri ajja kubeera n'amagezi mu ssomero. budasanzwe. Era nga Imana irambwira ngo wakuba azakubera umugisha. Anaakubeera wa mukisa. Azakubera Ajja umugisha. kubeera wa mukisa gy'oli. Azakubera umugisha. Ajja kubeera N'Imana mukisa gy'oli. ivugana nawe. Katonda ayogedde Twara nange. umugisha w'Imana mu izina Twala rya Yesu. omukisa gwa Mukama mu linnya lya Yesu. Umugisha w'Imana. Omukisa gwa Mukama. Vugira ngo haleluya. Ddamu haleluya. Vugira. Ddamu haleluya. Wakongera ukayimpera icyubahiro mu Oyinza izina rya Yesu. okumuddiza ekitiibwa mu linnya lya Yesu. Wakongera ukayimpera icyubahiro mu izina Ddamu rya Yesu. Mukama omuddiza ekitiibwa mu linnya lya Twongere Yesu. tuvuge ngo amen. Tuddemu amiina. Ariko murahari? Ye we muli? Murahari? Mwasenze? We muli? Muri Mwasabye? hehe se ko ntababona? Ate muliwa nga sibalaba? Mana we, Mana we, Tonda Mana. bange. Eh? Murahari? We muli? Ngaho mugire gutya mbarebe turi. Muyimuse emikono gyammwe mbalabe. Fata. Noonyereza omuntu netwa bekwata ekwate ewange. Yego. Eh, Sha, uyu munsi uyu. Olwaleero. Uyu. Olwaleero. Uyu. Olwaleero. Sha, umva, ndashaka kuzibacumita mpaka. Njagala kubawa message. Kuzibacumita mpaka. Ngenda kukatira message. Yimpera icyubahiro yo kabya. Muwe ekitiibwa. Ongera uyimpera icyubahiro. Ddamu muwe ekitiibwa. Murahari mwese? We muli mwenna? Mwaje? Mwazze? Murahari? We muli? Twongere tugire gutya. Tuddemu tuyimuse emikono gyaffe waggulu. Amen. Amiina nnyo. Amen. Amiina. Kanzi. Yimirira. Shondari buzamura amaboko cyane. Ndabye ng'oyimusa emikono nnyo. Iwanyu ni? Ewamwe luddawa? Iwanyu ni gwe? Reka mbabwire. Leka mbabule kino. Uyu mudamu muramureba? Kyalo ono mulaba? Uramureba ngo ni munini? Olaba nti munene? Ariko niba hari umuntu Satani yababaje, niwe. Obanga waliwo omuntu Setaani gwe yalumye ennyo. Niba hari umuntu Satani yababaje, Setaani gw'abonyabonyeza ennyo, n'uyu mudamu. Y'omukyalo ono. Ubwo mureba hariya, umubiri we, Omubiri gwe, umubiri we ubwawo urarwaye. Omubiri gwe era mulwadde. Nturwaye? Ndabeshya? Toli mulwadde? Eh, yogeza microphone. Eh? Microphone gitaha munwa. Ni sasa ibibazo. Eh, bambe. Amagaya gande gataha gataha. Ndareba wivuje ariko byarananiye. Ndaba nga weejanjabisizza naye ate ne bigaana. Igishenge cyanyu uryamamo, Ekisenge kyammwe kyemusulamu, iyo ukigezemo, bw'otuuka mu kisenge ekyo, utangira kubura amahoro. Owulira nga tolina mirembe. Ndabeshya? Ngaha tokubaye. Imana iranyereka. Kamandaga. Imana iranyereka. Mukamandaga. Isaha 7 Saawa 7 n'idakika eddakiika 46 46 n'amasegonda ne sekendi agera muri 13. Obutikitiki 13. Ndareba hajya haza umuntu mu rugo Ndaba rwawe. wetera okujja omuntu ewaka ewammwe. Omwihangwe. Nijoro hari nubwo mujya kumva, Waliwo omugenda okuwulira, mukumva hejuru y'inzu muwuliranga ku nyumba hariho yammwe ikintu kigendaho. Nga waliwo ekitambulira ku nyumba. Ego nibyo. Mama. Eh. Ikimenyetso. Akabonero. Ikimenyetso. Akabonero. Imana iranyereka hari ahantu, Imana Kamana iranyereka ganga waliwo hari ahantu. ahantu hari igiti hafi n'urugo. Waliwo eki kumpi n'enyumba. Aho hantu, aho ngaho, Awantu awo, ndiyo ndareba hakunda kuza igihunyira. Etuntu yatinkutumanya. Ekiisi. Ego tukaizaho. Kikaijaho ekiisi. Tukaizaho. Kikaija. Ariko mwaretse ko Imana yampamagaye nkaba Yesu muleka Katonda mpita. Imana iravugana Kama nawe. ayogera nange. Sha, urugo rwawe rwaracankaranye, abana Abana baracankaranye, ne bacankalana. Nta kintu gishobora kubaho, Tewayisobola nta gikorwa okubeerawo. ngo kibeho. Teyisobola okukola nga Ibintu kirabika. byose ni uguca mbeherata itari wanyu ryarazimye. Ewammwe etaala yazikira. Urugo rwahoranye umugisha, Amaka gaali galina omukisa, ariko Satani yarawuyo. naye Sitaani yajja n'agutwala. Imana irambwira. Mukama agamba. Ni ukuri kandi ni ukuri kandi. Ate mazima. Imana inyeretse ibyo. Mukama oyo andaze ebyo. Iravugana nanjye. Ayogera nange. Irambwira ngo nkubwire. Agambye nkugambe. Imana ikuye umurozi mu rugo rwawe. Katonda ajja omulogo mu maka gammwe. Imana ikuye umurozi mu rugo rwawe. Muka yaawe. Imana ikuye umurozi mu rugo rwawe. Mukama yiyayo omurogo. Imana ikuye umurozi mu rugo rwawe. Omurogo yamuiha omukawe. Imana irambwira Agariyo nagambira ngo itanze amahoro mu rugo rwawe. Yaleeta obusinge omukawe. Imana itanze amahoro mu rugo Aga rwawe. Yaleeta obusinge omukawe. Imana itanze amahoro mu rugo Aga rwawe. Yabuha obusinge omukawe. Zamura amaboko yawe yombi. Imutse emikono awe ebiri. Mana, ndamusengeye. Kama nemusabira. Izi mbaraga za Satani zari zarafashe urubavu rwe, Amaani ga Sataani agabakwasire orubazu rwe, zigafata igituza cye, gakakwata omu kifuba kye, ukuba uruhande rwe rwose rwa bumoso, orubazu rwa ndaruhumanuye mu izina rya Yesu. Nirugorora mu izina rya Yesu. Ndaruhumanuye mu izina rya Yesu. Narugorora mu izina rya Yesu. Ndaruhumanuye mu izina rya Yesu. Nirugorora mu izina rya Yesu. Ngwino hano. Imana y'urukundo. Hanga okukunda. Zatabenestine rashitayamasika petayasataramoshistibon get out ratashitaya. Umva umuriro. Urumuriro. Umva umuriro. Urumuriro. Icyenda. Genda. Icyenda shita. Genda. Rashitayamasika rashitaya benestine mora ratayazita. Rimwe. Emwe. Kabiri. Ibiri. Ntukongere kugaruka mu rugo rwe. Takakyamuka omu maka ge. Ntukongere kugaruka wa murozi we. Takakyamuka iwe omurozi. Ntukongere kugaruka wa mbaraga za Satani. Amaani ga Sitaani. Utsindwe Osingurwe izina rya Yesu omu Kristo. izina rya Mukama waitu Abaye Yesu. muzima. Yahinduka. Urugo rwe rugarukanye amahoro. Kajye gahaba. Ushimwe kandi ushyirwe hejuru Haba kinsa. mu izina rya Yesu. Omu izina rya Reka Mukama. dukomere Imana amashyi. Terera hango mu ngaro kubira Yesu egalo. Icyubahiro mu izina rya Yesu. Ekitiibwa mu linnya lya Yesu. Haguruka sha. Yimirira gwe. Haguruka. Yimirira, yimirira. Nawe uri umushyitsi. Era naawe oli mugenyi. Microphone giseku. Imana iranyereka. Kamandaga. Ese ubundi ko ndeba ikampara, Kampara, Kampara. Nganda Kampala, Kampala. Kampara, Kampara, eh ni huba. Mbeera. Uba Kampara. Obeera Kampala? Yego. Wow. Kampara. Kampala. Hanyuma Ate oluvannyuma Imana irambwira, Mukama ngambye, niba hari umuntu Satani arwanyije ku kijyanye n'urushako, obanga waliwo omuntu Setaani gwalwanyisa ekikwataganye n'obufumbo, n'urushako, n'obufumbo, ni wowe. Yeggwe. Niba hari umuntu urize ku kijyanye n'urushako, Obanga waliwo omuntu akaabya amaziga ekikwataganye n'obufumbo, urarize. Okaabya amaziga. Ndakubeshyera? Nimba? Ariko barakubabajije. Imana iranyereka, Kamandaga. Imana iranyereka hari umuntu wakomerekeje umutima wawe. Nga waliwo omuntu eyakosa omutima gwo oba yakwesaza. Nubwo ugenda, ugendana igikomere. Ne bwoba otambula, otambula n'ekiwundu ekyo. Ugendana igikomere. Otambula n'ekiwundu. Umuntu yakomerekeje umutima wawe, arawubabaza. Omuntu yesaza omutima gwo. Arawubabaza. Era akulumya nnyo ate. Aragenda afatayo. Era n'atuukira ddala ku mmemeyo. Imana irambwira ngo ubabarire. Imana irambwira ngo ubabarire. Kama ngambye era omusaasire mu bwangu. Ndagira ngo nkurikirane neza. Njagala osobole okuba nga ongoberera bulungi. Umva. Wulira. Ahagire ngwino hano. Jangu. Dore Daniyeli. Ndaba Danieri. Ahantu amaze iminsi arisha. Awantu wamaze ebbanga. Dore ba bagabo do. Ddala bali abaami. Ndo. Ndaba abasajja bali. Daniyeli bamuhagaze hejuru. Danieri bamuyimirira ku ngulu. Baravuga bati turaguhamije. Ne bagamba tukunywezezza. Ndo. Kyetukoze tukikoze. Dore umubabaro wa Daniyeli. Ddaba ennaku gy'alina. Dore agahinda Danieri. ka Daniyeli. Ddaba enyiike gy'alina. Imana irategeka. Katonda n'alagira. Itegeka ko Daniyeli ava mu rwobo. N'alagira nti Danieri ave mu kinya Umwami ky'empologoma. arategeka ava mu rwobo rw'intare. Kabaka n'alagira n'ava mu bunyo bw'empologoma. Nihagira umwana wigira hano imbere gatoya, Wabeewo omwana asembere wano mu maaso, ndagira ngo umpagurutse buhoro. Onsule mpolampola. Dore Daniyeli ava mu rwobo Ndaba Danieri rw'intare. ng'ava mu kinnya Dore ky'empologoma. Daniyeli avuye mu rwobo Danieri rw'intare. avudde mu bunyo Dore bw'empologoma. Daniyeli avuye mu rwobo rw'intare. Avudde mu bunyo bw'empologoma. Dore siko. Wamurebye Scovia ukuntu avuye mu rwobo Omulaba rw'intare? Scovia bavuddeyo. Uramureba David ukuntu avuye mu Olaba rwobo David rw'intare? bavuddeyo mu mpuku. Uramureba Frank ukuntu agiye mu rwobo Frank rw'intare? bavuddeyo. Inde? Emu. Inde? Ani? Inde? Ani? Inde? Danieri. Wowe nde? Nze Danieri. Ugize ute? Nvudde ne famire yange. Ugize ute? Nze nvuddeyo. N'umugabo wawe? N'omukyala wange. N'abaana bawe? N'abaana bange. N'amatungo yawe? N'ente zange. Na bizinesi yawe? Bizinesi yange. N'iseni zawe? Esente zo. Mwese muvuye mu rwobo rw'intare, mwese muvuye mu rwobo rw'intare. Erya Yesu. Amina. Amina nnyo. Umva. Wulira. Reba hano. Tunula eno. Daniyeli ahantu yavuye. Danieri gyavudde. Yego. Waaw. Umwami 25 havuze ngo iki? 25 eyogera etya? Maze umwami ategeka. Maze umwami arategeka. Kabaka n'alagira. Ba bagabo bareze Daniyeli. Agira ate? Maze umwami ategeka ko bamuzanira ba Bamuzanira ba bagabo, haguruka. Alagira bamuleetere bali abaami. Genda ihute vuba umufate. Kino mukwate. Mufate. Mukwate. Mukwate. Munywese. Aha. Maze umwami ategeka ko bamuzanira ba bagabo Kabaka bareze n'alagira bamuleetere Umva. bali abasajja, wulira. Ubwo turi ahangaha mu iteraniro, As we are nga tuli wano mu service, malayika w'Imana yagezeyo. Malayika wa Mukama atuuseeyo. Malayika w'Imana yabagezemo. Malayika wa Mukama atuuseeyo. Umva. Wulira. Itegeko ry'Imana uyu munsi Etteeka rirakora. lya Mukama olwaleero lirina okukola. Itegeko ry'Imana uyu munsi rirakora. Etteeka lya Mukama lirina okukola. Itegeko ry'Imana uyu munsi rirakora. Etteeka lya Mukama lirina okukola. Itegeko ry'Imana uyu munsi Etteeka rirakora. lya Mukama lirina okukola. Umumbwirire ngo rirakora. Gambe nti lirina okukola. Rirakora. Lirina okukola. Aha. Ah, Bamuzanira ba bagabo bareze Daniyeli. Danieri. Babazana n'abagore babo. Babazana Baleeta n'abagore n'abakyala baabwe, abakyala baabwe musonge. Aha. Babazana n'abagore babo. Aha. N'abana babo. N'abana babo. N'abaana baabwe. Oh, haleluya! Aha. Atyo. N'abana babo. Yego. N'abaana baabwe. Babajugunya muri rwa rwobo Ne babakanyuga. rw'intare. Tubashyiraho nona. Teeka. Aho. Awo. Bajugunya muri rwa rwobo. Bakanyoge. Rwa rundi rwa Daniyeli yari arimo. Ekinya ddala. Baba ariho babashyira, yego. Bakanyoga awo. Babazanira mu rwobo rw'intare. Aha. Zibasamira mu kirere. Zibasamira hehe? Batira mu bbanga. Zibasamira hehe? Igihe wicayeho. Akatebe komaze. Agatebe umaze igihe wicayeho. Awo maze bbanga otudde. Agatebe umaze imyaka wicayeho. Akaseera komadde ng'otudde ku katebe. Ugahagurutseho. Ovudde ku katebe ako. Ugahagurutseho. Okavuddeko. Ugahagurutseho. Okavuddeko. Gatebe. Ako akatebe. Ugahagurukeho. Ove ku katebe ako. Ako gatebe. Akatebe ako. Ugahagurukeho. Kimukeho. Ako gatebe. Ako akatebe. Ugahagurukeho. Kimukeho. Mu linnya lya Yesu. Mu izina lya Mu Yesu. linnya lya Yesu. Mu izina lya Yesu. Genda kaakano. Hari imizimu irimo igenda. Waliwo emizimu egigenda. Omazeeko emyaka ng'otuddeko. Gateye agahinda, gateye umubabaro. Nga kalina ennaku n'ennyiike. Uyu munsi ugahagurutseho mu izina rya Olwaleero Yesu. ove ku katebe ako mu linnya lya Yesu. Uyu munsi ugahagurutseho mu izina rya Olwaleero Yesu. ove ku katebe ako. Oya, mubwire ngo gahagurutseho. Mugambe nti voova akatebe ako kavuddeko, bagambe luta akatebe ako wakalagawo. Bitangarize nk'abantu batatu, babwire ngo Abantu basatu. ako gatebe ugahagurutseho. Otwalaga akatebe ako wimuka, akatebe ako wakalagaho, aho oyosera akatebe ako wakalagaho. Eh, Oya, bitangarize nk'abantu batatu. Abantu nga basatu. Ubabwire ngo ako gatebe ugahagurutseho. Akatebe ako kasituseeko, walagaho akatebe ako. Mubwire ngo ako gatebe ugahagurutseho. Akatebe ako wakalagaho. Mubwire ngo agatebe k'uburwayi ugahagurutseho. Akatebe k'endwadde okavuddeko. Mubwire ngo agatebe. Akatebe. Ako gatebe ugahagurutseho. Entebe ogivuddeko. Agatebe k'igisuzuguro ugahagurutseho. Entebe ey'okunyomebwa ogivuddeko. Agatebe ko gupfusha ibintu Entebe ugahagurutseho. y'okufiirwa ebintu ogivuddeko. Ako gatebe ugahagurutseho. Entebe ogisituseeko. Niba wumva ugahagurutseho, nterera Owulira haleluya. ng'ovudde ku ntebe y'okuba, haleluya. Wow. Hey! Amina. Ku ntebe eyo. Ba bagabo. Bali abasajja. Ba bagabo barabazana. Itegeko Bali rirakora. abasajja ne baleeta. Itegeko rirakora. Rirakora. Etteeka ne likola. Umva nkubwire. Wulira kino. Ngiye guhendera. Ngenze malirisa. Ndahendera nkubwirira ijambo. Malirisa nga ngamba ekigambo kino. Itegeko rya Yesu uyu munsi Etteeka lya Yesu olwaleero likole. Haleluya! Itegeko uyu munsi rya Yesu riragira rite? Etteeka lya Yesu olwaleero likole litya? Itegeko uyu munsi, itegeko rikuvuyeho. Etteeka. Aho. Ahubwo rigiye ku banzi bawe. Etteeka likuddeko ligenze. Itegeko rigiye kuri ba Doroteya. Etteeka ligenze eri Badorotiya. Itegeko rigiye kuri ba Doroteya. Etteeka ligenze eri Badorotiya. Umva. Wulira. Umva. Wulira. Vuga ngo: "Yewe Doroteya we, Gwe Dorotiya, mu maso yanjye sinzongera kuhakubona." Mbadde nkulaba, sigenda. Sinzongera kukubona mu maso Sigenda yanjye. mukulaba eri mu maaso gange. Sinzongera kukubona mu maso yanjye. Dorotiya, saakulaba maaso gange. Wajya guntesha umutwe. Wadde nga omuzza emirembe. Wambabaje cyane. Onumisa nnyo. Ariko uyu munsi Ate olwaleero itegeko rya Yesu rirakoze. Likoze. Twongere halelo. Haleluya, wow. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Yeah. Amen. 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 Eh, Bagiye gukorwa n'isoni, bagiye gukorwa n'isoni, bagiye we, bagiye gukorwa n'isoni. Eh. Bagiye gukorwa n'isoni. Ayi, bagiye we, bagiye gukorwa n'isoni, bagiye gukorwa, bagiye we, bagiye we, bagiye gukorwa n'isoni, bagiye gukorwa n'isoni. Bagiye we, bagiye we, bagiye gukorwa n'isoni. Isoni zirabakoze uyu munsi. Bagiye gukorwa n'isoni. Abavuze ngo ntuzabyara bagiye gukorwa Gukorwa n'isoni. Abavuze ngo ntuzaheka, Bagiye gukorwa n'isoni. abavuze ngo ntabwo uzakira, Bagiye gukorwa n'isoni. Bagiye we, bagiye we, bagiye gukorwa n'isoni. Abavuze ngo ntuzatera imbere bagiye gukorwa n'isoni. Mwambara ikarita, isoni zirabakoze. Bagiye gukorwa n'isoni. Isoni dore zirabakoze, bagiye gukorwa n'isoni, ayi. Bagiye gukorwa n'isoni. Abarozi bawe bakozwe n'isoni. Bagiye gukorwa n'isoni. Abavuze ngo ntaho uzagera, Bagiye gukorwa n'isoni. Abaguzakira, Bagiye gukorwa n'isoni. Isoni dore zirabakoze. Bagiye gukorwa n'isoni. Imana yawe iragutabaye. Bagiye gukorwa n'isoni. Imana yawe dore irakubohoye. Bagiye gukorwa n'isoni. Ibyari byaraguhambiriye bikuvuyeho. Bagiye gukorwa n'isoni. Ibyo bari byarakuroze byose bikuvuyeho. Bagiye gukorwa n'isoni. Bakozwe n'isoni, bagiye gukorwa n'isoni. Bagiye gukorwa n'isoni. Bagiye gukorwa n'isoni. Bagiye we. Bagiye gukorwa n'isoni. Tuvuge ngo bakozwe n'isoni ye. Bagiye gukorwa n'isoni. Bakozwe n'isoni baba we, bagiye gukorwa n'isoni. Abarozi bawe bose Bagiye gukorwa n'isoni. N'abadoroteya Bagiye gukorwa n'isoni. Bari bazi ko byarangiye. Bagiye gukorwa n'isoni. Bakozwe n'isoni we. Bagiye gukorwa n'isoni. Uyu munsi isoni zirabakoze. Bagiye Twara umugisha w'Imana, Doroteya wapfe mu izina rya Yesu. Mukama Dorotiya. Haleluya. Haleluya. Ariko Mana. Katonda wange. Ndashaka umuntu umwe muri uru ruhande, yego. Yumva hari intebe yahagurutse, wanterere haleluya. Obanga awulira waliwo Umuntu entebe umwe hano egyasweko. itere nziza. Kuba haleluya ey'amaanyi. Olina entebe yiwaragaho, akatebe kuwaragaho akuyosereho, teera haleluya y'amaani, wow. Ndashaka undi muntu umwe ahangaha y'intere. Musayini yesengulu ati haleluya. Ndashaka undi muntu umwe ahangaha y'intere. Omuntu omulala eno akuba haleluya. Mana we, iyicarire. Katonda wange. Pe todine tandose. Wow! Wiretope. Jida. Le bon stando ben. La sopistine tondestein. Matopiste tandoshito ya masika. Ndareba hari abantu we. Imana ibahagurutsa ku ntebe zabo. Nga batebe. Oh, hallelujah. Masira Ah. Mana we abantu mu ntebe zabo. Basudde abantu n'abajja mu ntebe babaddemu ngambe. Ndareba Imana itabaye abantu bayo. Mukama ng'ayambye abantu be. Amina. Mana ukwiye icyubahiro. Amashimwe ni ayawe Baba. Ya. Urahambaye Jehova. Urakwiriye Jehova. Ndebezwa derimo shitori ya masika. Umwami wacu Yesu Kristo. La topine staini shito ya mango. La lebone sando mene taimora. Pele todori ya babasika. Urakwiriye Baba. Yo! Ari Masaya. Azirata. Urahambaye Baba. Abantu munezerwa Imana yakira dutabaye. Umwami wacu Mwami. Munezerwa Imana yakira dutabaye. Sanyuke Mukama Katonda waffe Imana atuyambe. yakira gutabaye Katonda nezerwa. waffe atuyambe sanyuka.